Yawe ni ayahe? Amazina yanjye banyita Manzi Pretty. Manzi Pretty, Pretty? Yes. Pretty? Yes. Pretty. Pretty. Yeah. Manzi. Oui. Manzi kabisa. Ugiye kudukubitira iki se? Hip hop, R&B? Hip hop. Hip hop. Ariko aba bana hip hop bari kuyikubita bya hatari, baratyaye kabisa. Bayihagurukiye cyane. Bya danger. Manzi. Oui. Ikibuga ni icyawe, ngatwereke. Gra kurama kurama, Imana iyo ikwanze irakuvuma, uciye bugufi arasutama, usaba imbabazi arapfukama, karidinamusani wo kudakaya mugeri rigara agaturama, ndagera stu bro turakorana, Drace mbatamo vasi mugurama, amakeshi menshi tatuburana, Drace mbatamo vasi mugurama, amakeshi menshi tatuburana, gra. I'm on my side with the gang of flow, urashaka dick ya criminal flow. I'm on my side with the gang of flow, urashaka dick ya criminal flow. Gra. Icyaha bakitwa uvizinu, uvutse bamwita umuzimu, naje n'urutsi ikuzimu, nabanje no kwitiza uruhu, kandi narwatse umupfumu, yanoje gufata ku gakanu, nabyo kuba umusirimu, byose bizanwa n'abazimu, ukwanga umuzungisha icumu, ukunda umujyanwa n'urupfu. Gra. Bana, abo bana baratyaye bya danger. Pretty. Yeah. Wigira ahagana yarya? Muhabura. Ariko Muhabura manza mufitemo umuntu uri kubatoza injyana kabisa. Urarenze man, urarenze kabisa, damn swag. Noneho uburyo nuza yawe nyine ari kubyumva cyane, ya ari kubyumva cyane kabisa. Komereza aho ngaho. Ku itariki ya 1 kuriya kwezi nge nzabagwa inyuma. Ku itariki ya 1 muzagaruke uko muri batatu, ubundi muhangane na kuriya kwezi, sibyo? Ariko Bex, aba bana tubahinire muri nuzi imwe, bakubitemo ari batatu cyangwa. Wowe n'abariya batipe mwazanye. Yeah, ni click. Man. Fata nimero z'uyu nguyu. Ufite telefone? Yego. Genda bafate nimero yawe. Uyu ni mu producer wa audio, arabakorera audio, tuzabakorera na video, sibyo? Ariko ewa courage, sibyo?